umugabo akaza agasitara, umwana yinjira mu rugo agasitara, umuturanyi yinjira mu rugo agasitara, uwo bavukana yaza ngo agasitara, itara rajyaza ngo rigasitara, umuntu basa ngo bamugara ngo agasitara, uwo mugore wasinziri utaritahuye ngo azabibuye. Azabibuye ajya gusitarwa. Dawidi yaranditse Amerika ndireke nirirere. Salomo yaranditse aravuga ngo umugore w'umufafa, Bibiliya ivuga ngo uwo mugore ngo amaze nk'akansara yo mu magufwa, umugore w'umufafa ngo amaze nk'akansara yo mu magufwa, ikimungu ngo ikimungu kizakimunga amagufwa y'umugabo we. Igitabo cy'icyongereza cyo ngo kizakivuga ngo ni kanseri yo mu magufwa. Bakozi b'Imana nimuze twiyeze kandi twitunganye, kuko igihe kiratwegereje cyo guhabwa ibyasezeranwe. Nimureme nshuti, nimureme tuzomubona uwo mwami mwiza, ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi tuzaba tubisezeye. Nimureme nshuti, nimureme tuzamubona uwo mwami mwiza, ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi tuzaba tubisezeye. Bene data bakozi b'Imana nimuze twiyeze kandi twitunganye, kuko igihe kiratwegereje cyo guhabwa ibyasezeranwe. Nimureme nshuti, nimureme tuzomubona uwo mwami mwiza, ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi tuzaba tubisezeye. Yesu mwami azotwicarika ati nimwicare kandi muruhuke, nimuzongera kubabara ukundi, ibibazo birarangiye. Yesu mwami azotwicarika ati nimwicare kandi muruhuke, nimuzongera kubabara ukundi, ibibazo birarangiye. Nimureme nshuti, nimureme tuzamubona uwo mwami mwiza, ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi tuzaba tubisezeye. Nimureme nshuti, nimureme tuzamubona uwo mwami mwiza, ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi tuzaba tubisezeye. Nimureme, nimureme nshuti, nimureme tuzamubona uwo mwami mwiza, ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi tuzaba. Mpore mwana wanje mpore, mpore mwana wanje mpore, mpore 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 mwana wanje mpore, uzotabagwa bose babibona.
mpore mwana wanje mpore mwana wanje mpore uzotabawe bose babireba yakize y'amarembo y'urupfu Yesu warakoze ishimwe inyuzuye umutima Yesu warakoze wakize y'amarembo y'urupfu Yesu warakoze ishimwe inyuzuye umutima Yesu wino wakize y'amarembo y'urupfu wino Yesu warakoze ishimwe inyuzuye umutima Yesu wino wakize y'amarembo y'urupfu Yesu warakoze ishimwe inyuzuye umutima Yesu wakize y'amarembo y'urupfu Yesu ugenderewe muri iki gihe umuntu umwe gusa ntazi haleluya
Nafasha gusoma abacamanza bicaye 5 n'umurongo wa 12 dusomere papa nanavye ngo turasubira dusome n'umurongo wa 13 ariko umwanya wagiye reka tugare mu musozo nitumara turira imitsinzi ya Yesu gusa tumara dutaramika iminota 10 ningaha dutahe kandi iyo umuntu yatashe yanezerewe ariko muzi ukuntu azatahana amahoro aba nubwo abana wosanga bagize ukuntu ntacyo biza bikubwira aba nubwo umugabo wosanga yabaye ukundi kuntu ntacyo biza bikubwira
gusuza uca bugufi kubera imbaraga z'igitaramo mu gitaramo haba nubwo wasanga ibintu bitagenda neza uzugira ubwenge bwo gusha bugufi ukavuga ngo nta kibazo twari turi mu gitaramo nta ngorane nta kugorana anatinze umuntu wanyumuza utaha nyuma ariko sinza ntaha nyuma ngo ndahane ni mu gitaramo umugabo waje yarabyemeye arabyakira zamfa kumubwira gusa ko ndi mu gitaramo azi ko nta handi noce cyangwa nkamubwira ngo ari ahantu twagiye gukora gahunda akama yemera kandi n'ukuri kw'Imana sinza mubesha ndi umuntu ntazambesha kuri telefone ngo mubwire ngo mubwire ngo ndi sanga mubwire ngo ndi mu gitaramo twakomeje igitaramo okwihangana kambwira ngo santu twovugana kambwira ngo ndacha mu gitaramo kweshima zako nimba bo kwihangana tukarangiza igitaramo tukavugana ndashimira data Imana yangiriye neza papa Chamanza ibice 5 umurongo wa 12 Bibiliya iravuga ngo kanguka Debora kanguka himba indirimbo amen. Ndashimira kubana n'uyu mubyeyi Imana guha umugisha namumenye kera azamuka imisozi aje iwacu mu gitaramo uyu mubyeyi wazamutse imisozi abagore b'abanyamurenge batazamutse bagiye gutarama Everina n'uyu mubyeyi mu barundi kazi nibo bazamutse imisozi aje gutarama iwacu minembwe n'umuwaje n'umubyeyi nagaza mpesha agaciro ndagushimiye twaje mu gihugu cy'iwanyu Imana ihabwe icyubahiro amen. Twatangije igitarane tuvuga ubutwari bw'umugore mu gitondo twavuze indangagaciro z'umugore uri maso nta mwanya afite wo kubisubiramo mu gitondo twavuze indangagaciro z'umugore uri maso twazivuze ariko ubu nyene ngiye kurangiza ku ijambo rivuga ngo umugore uri maso umugore wakangutse hari icyo ushobora gukora kigakora ku mutima w'Imana ikigarura amen. Kuvuga ngo ngiye kuvuga ndangiza igitarane kivuga ngo umugore uri maso apana umugore usinziriye umugore uri maso umugore wakangutse umugore witahuye umugore wisobanukiwe na abagore bararirimba uriya mwana n'abandi bararamya namubongo suko twotegura igitaramo mu rwego rw'igihugu uvuze nka tukama dutarama gusa ladies nefu kumutima wabwiye abapasitari mukama mudutegurisa gusa igitaramo abashumba kabangahe n'abagore bisobanukiwe abagore bari maso tukaramya Imana gusa n'ukuri kw'Imana tukaramya Imana tukaririmba tukaza twirukanka mwibarabara nta manifestation ziba mu gihugu ariko abamama twokera manifestation tukaje imbere y'Imana tugahaguruka nk'umutima w'umubyeyi tukabwira Imana n'ukuri kw'Imana Imana yotanga amahoro nuko umutima wambuye twashaka tukirukanka muri stade gusa tukirukanka tukaramya Imana ariko abagore bisobanukiwe abagore bari maso Imana ikora kubera muri aba bagore bari muri iki kinyejana turashafite ba Debora ba Esther baracariho inyanukuri ba Yayeli baracariho ba Abigayili baracariho hari icyo twakora Imana igahindura amateka mu miryango yacu iri jambo twavuza Debora nzavuza nkunda kuvuga ikintu iyo umuntu yakoze ikintu mu mateka sana ayoba ari umuryango wacu yoba Debora ari wo mu bwoko bw'iwacu muri Debora kamabu nk'umukobwa wiriye iwacu ukazamwandika mu gitabo cy'abanyamurenge cy'intwara z'abakobwa b'abanyamurenge ukuri kw'Imana ukoze nama ntekereza kaza haleluya we Debora ari yuzuye ubwenge bw'Imana ngo yari umuhanuzikazi ngo yari umushamaza ngo yaruzuye isezerano Debora ngo Imana yari yaramuhaye ubuzima uriya mubyeyi yabivuze umugore ubaye maso
ngo azatanga ubuzima mu muryango we, azatanga ubuzima mu muryango we. Umugore wasinziriye ngo ntazamenya kwitahura, umugore usinziriye ngo ntazamenya n'umwambaro umukwiriye, ngo ntazamenya n'igihe umugabo arakaye, ntazamenya n'igihe umugabo ababaye cyangwa yishimye, ntazamenya n'igihe ibibazo byabaye mu muryango, ntazabimenya. Umugore usinziriye ntazayitambura, ntazayitambura n'ukuri. Umugore usinziriye ngo nta kindi kiza kimugaragaraho, ngo azatare urugamba mu matorero, ngo akabibuye ngo rusitagwaho. Umugore usinziriye ngo akaba ibuye risitagwaho, umugabo akaza agasitara, umwana yinjira mu rugo agasitara, umuturanyi yinjira mu rugo agasitara, uwo bavukana yaza ngo agasitara, itara arajyaza ngo rigasitara, umuntu basa ngo bamugaraho ngo agasitara. Uwo mugore wasinziriye utaritahuye ngo azabibuye. Azabibuye ajya gusitarwa. Dawidi yaranditse, amereka ndireke nirirere. Salomo yaranditse aravuga ngo umugore w'umufafa, Bibiliya ivuga ngo uwo mugore ngo amaze nk'akansara yo mu magufwa. Umugore w'umufafa ngo amaze nk'akansara yo mu magufwa, ikimungu ngo ikimungu kizakimunga amagufwa y'umugabo we. Igitabo cy'icyongereza cyo ngo kizakivuga ngo ni kansara yo mu magufwa. Umugore w'umufafa ngo ni kansara yo mu magufwa. Umugabo bakagenda yaramuzwe, abana baba bakagenda baramuzwe. Umugore w'umufafa ngo ni kansara yo mu magufwa y'umugabo we. Ariko ngo umugore w'umunyabwenge, umugore w'umunyabwenge ngo azayitahura, umugore w'umunyabwenge ngo agira ubwenge bwo guca bugufi, umugore w'umunyabwenge ngo azaramburira ngo aburushe ubushobozi amaboko. Umugore w'umunyabwenge, samani haleluya, Haleluya, haleluya. samani amina wa, Haleluya, haleluya. umugore uri maso ngo azagenda yubaha amategeko y'Imana, ngo azagenda yubasha amategeko y'Imana. Umugore w'umunyabwenge ngo azagenda uko Imana ishaka, iwe ntagambana, iwe ntaca inyuma y'umugabo, iwe atahira ku gihe. Umugore w'umunyabwenge ngo azabyuka kare ngo agatunganyiriza iby'urugo rwe. Ushize twaravuze ngo umugore w'umunyabwenge ngo azamenya kugabura ngo ku gihe, ngo akagaburira umugabo wiwe ku gihe. Ushize narabivuze ngo umugore w'umufafa papa ngo ntazamenya igihe umugabo wiwe ngo ashonje, ngo akaryama atariye ngo ahage, ngo bwashya mu gitondo ngo akabyuka atamugaburiye, ngo bwashya mu gitondo ngo agahura ngo n'umugore wamenye guteka neza, umugore wamenye guteka neza. Ushize hari umugore wavuze aravuga ngo kirazira ngo umugore ngo umugabo w'umuntu ngo akugaburirwa n'undi mugore ngo ashonje. Ngo kirazira ngo umugore ngo umugabo ngo akugaburirwa n'undi mugore ngo ashonje. Umugaburira ijya mbere ngo ukamugaburira ijya kabiri ukamugaburira ijya gatatu, umugabo akabura mu muryango we, akabura. Zugira ngo niba uzi guteka wenyine, ibyawe ni byiza wabitekeye ku gihe, nibyo byiza, nibyo byo kujya bifite agaciro mu muryango, wabitekeye ku gihe ukarinda umugabo wawe gusoza. Aba nubwo natangaye ngo umugore w'umunyabwenge ngo azayubaka urugo, kandi ngo ntazabyubaka ngo kubera ngo afite amafaranga menshi, ngo kandi ntazayubaka ngo kubera ari mwiza cyane ngo afite agenda. Umugabo umwe yaravuze ngo umugore wananiwe urugo ngo ni umupfafu we, ngo ntagira ubwenge. Umugore usanya urugo rwiwe, ejo narababwiye ngo gusanya urugo ntibikigezweho, ukuri ko Imana ntibikigezweho. Umugabo uzubambereza yatashe yarakaye, umugore wabaye maso ngo umugabo azagera mu rugo rwiwe guca ngo yarakaye yahuye n'abandi bamukomereje, ngo bamukomereje umutima, ngo yagera mu rugo ngo umugore w'umunyabwenge uri maso ngo akabitahura, ngo akamatahura ko umugabo wiwe yababaye, ngo akamwakira. Kumuhereza karibu biragoye, kumwakira gusa, kumwakira ni neza, kumwakira n'amahoro,
mama udata yavuze navuze ngo nubwo bamugurira umuneke umugabo umugore umunyabwenge nta kintu gikomeye bisaba no gufata umuneke gusuka woza wamara ukawuganira hejuru no hasi ukawugira nyine kakantu kakaestetike keza wamara ukamushishurira ukamusingiriza ucyubahiro cyiwe mama udati wa yavuze ngo usibye umuneke ngo no kumufungura ikirato gusa Last. no kumufungura ikirato gusa uba tibisaba ibintu birebire nukuri kw'Imana tibisaba ibintu birebire guca bugufi gusa kumwambura ikirato gusa ukamusingiriza n'amazi gusa ukayamuhera ku gihe Bibiliya Hello. yambwiye ngo hari icyo wakora ngo kigakora ku mutima w'Imana Bibiliya ijambo ry'Imana zaravuga ngo samina wa umugore w'Iyopa Bibiliya zivuga ngo Iyopa ngo hariho umugore umugore witahuye umugore wabaye maso habe n'ubwo wojaye Bujumbura bashobora kukumenya nukuvuga ngo nimba umugabo akomeye mu rugo rwiwe nimba itorero rikomeye mu rugo mu itorero ryiwe ukomeye kubera umugore siko nukuri kw'Imana nimba umugore akomeye turanga papa